Nyumvi wa gicucu, wajya umenya ubwenge, ni agaturu. Tubanza tunature se? Ntabyo gutura wa gicucu, wamwe we, ndi kukubaza nimba wamusambanyije. Mwana, wambabariye koko ukanshyushya, mbabarira unshyushye, nzagura akantu mwana. Yewe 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 mwana, mwana uvuye kubwira mwana, mwana waje kubwira mwana. Ikibazo kandi kibaye kira. Ase vayo mwana, vayo mwana. Mwana, mwana, ibintu nkoreye ni iki mwana? Ibintu nkoreye ni ibiki? Ese ahubwo wowe ko mbona usohotse, ibyo wari ugiye murabirangiza? Amana, wagira umwana mwiza mwana. Eh? Ubuse byanze mwana, byanze. Ibiki se byanze? Ese ibintu nkoreye ntabyo uzi mwana? Sakubiro koko. Jesus is Lord. Mwana, byanze kugirika. Wiki ngo byanze? Ntumbwire ko igihe cyose umaze mu nta na kamwe wari wakora. Agaki se mwana? Uri kumbwira agaki? Ntakunze imana. Wiki, ntukandushye mwana, reba nk'ukuntu uba nkuye ahangaha igitaraganya ngo urashaka umena ijisho. What? Yagiye nkuguriye indaya, none nyumvira ibintu utangiye ngo birakunaniye, ngo n'ibiki n'ibiki. None wowe nsobanurira agaki kamwe uri kuvuga. Aho nyumvira wa gicucu, wajya umenya ubwenge, ni agaturu. Tubanza tunature se? Ntabyo gutura wa gicucu, wamwe we, ndi kukubaza nimba wamusambanyije. Ngiye kubona mbona akuyemo imyenda yose, asigarana ikariso. Mwana, yambaye ikariso y'umweru mwana. Yambaye akariso k'umweru, ngiye kubona akuyemo ajugunya hariya, nanjye akajya amfata, akamfata, akamfata, akambwira ngo chérie, ngo chérie, ngo chérie, ngo nyegera. Mwana, mwana, ibyo bintu ni ibiki mwana? Njye nakubwiye ngo ugende unzanire umuntu w'indaya warayeho rimwe, hakuno wajya uzana indaya nyine, indaya Mbana n'ibiraya hano. Ibyibushye, nini cyane, iz'uburaya bwose, kandi njyewe nakubwiye umuntu wabayeho indaya rimwe gusa. Uri ibintu muri kunkorera ni ibiki mwana? Mwana, ibintu uri kunkorera ni ibiki mwana? Mwana, mbwira mwana, njyewe mbwira. Aho nyumvira, mana yanjye koko, nkawe ubaho koko, urumva utari kukimurira, nsubirayo ku manyoko. Ngo iki kize kimurya kandi? Ugize ngo iki? Hano mu nzu nta gisimba kirimo, iki ni igiki kimurya? Wowe uri ukuvuga ni ibiki biri kumurya? Hano mu nzu hari ibisimba bibamo wowe? Nsubira mu nzu wa gicucu. Ikigoryi gusa, ubu se amafaranga yanjye ntahiye? Imboga zibona abana koko, yewe. Kandi se kugarutse bigenze bite? Uzi ko mbonye ikiyabwoya mwana? Akuwatara, ubundi reka nkubaze, ujya ushyukwa? Ushyukwa se ni iki? Wose urashyukwa? Mana yanjye, ntabwo ushyukwa? Mwana, wambabariye koko ukanshyushya, mbabarira unshyushye, nzagura akantu mwana. Turashize Mwana, none. ubundi uba muzima cyangwa warasaze ngo ushyukwishe? Mwana, uzi ubuvumo nabonye afite? Cyakoze reka nkufashe bwa nyuma, akiriye imari ugenda irabigufashamo. Ubwo iyo ndayishyira hehe? Aho urabona umwanya ugenda usobyemo iyi mari. Jesus is Lord. Aha wapfuye yarihuse. Ariko ubundi reka nkubaze mani, ubundi nkawe we kweri. Yewe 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 we, mwana, mwana, mve nkubwire mwana. Action. Mwana, mwana, mve nkubwire mwana, mwana waje nkakubwira mwana. Ikibazo kandi kibaye kira. Ase vayo mwana, vayo mwana. Genda. Mwana, mwana, ibintu nkoreye ni ibiki mwana? Ibintu nkoreye ni ibiki? Ese ahubwo wowe ko mbona usohotse, ibyo wari ugiye murabirangiza? Amana, wagira umwana mwiza mwana. Eh? Ubuse byanze mwana, byanze. Ibiki se byanze? Ese ibintu nkoreye ntabyo uzi mwana? Sakubiro koko. Mwana, byanze kugirika, byanze. Ubu urifashe utaye umuntu mu nzu nari nkuzaniye, uzi avuga ko ibi ari ibiki koko? Kata. Ngaho nyumvira wa gicucu, wajya umenya ubwenge, ni agaturu. Yewe newe, yaragiye kumfata ku ngufu mwana, ari kuvuga ngo ndi chérie we. Uzi ko mbonye ikiyabwoya mwana? Mwana, uzi ubuvumo nabonye afite? Action. Aho urabona umwanya ugenda usobyemo iyi mari, akira ahubwo wihute. Aho urabona umwenge ugenda usobyamo iyi mari. Aha wapfuye yarihuse mwana. Nyine urumva, ngiye kubona mbona akuyemo imyenda yose, asigarana ikariso. Mwana, yambaye ikariso y'umweru. Mwana, yambaye agakariso k'umweru. Ngiye kubona akuyemo, ajugunya hariya. Nanjye akajya amfata, akamfata, akamfata, akambwira ngo chéri, ngo chéri, ngo chéri, ngo nyegera. Mwana, ibyo bintu ni ibiki, mwana? Njye nakubwiye ngo ugende unzanire umuntu w'indaya warayeho rimwe, hakuno wajya uzana indaya nyine, indaya igiye ibyibushye, nini cyane, iz'uburaya bwose, kandi njyewe nakubwiye umuntu wabayeho indaya rimwe gusa. Uri ibintu muri kunkorera ni ibiki, mwana? Mwana, ibintu uri kunkorera ni ibiki, mwana? Mwana, mbwira, mwana, njyewe mbwira. Ngiki kiza kimurya, kandi hano mu nzu nta gisimba kirimo, iki ni igiki kimurya? Wowe uri kuvuga ni ibiki biri kumurya? Hano mu nzu hari ibisimba bibamo wowe? Hakuwatara, ubundi reka nkubaze, ujya ushyukwa wiki? Ntukandushye, mwana. Reba nk'ukuntu ubu nkuye ahangaha igitaraganya ngo urashaka kumena ijisho. Ndagiye nkuguriye indaya, none nyumvira ibintu utangiye ngo birakunaniye, ngo n'ibiki n'ibiki. Nyine wowe nsobanurira agaki kamwe uri kuvuga. Hi? Tubanza tunature se? Nta byo gutura, wa gicucu wamwe. Wenda kukubaza nimba wamusambanyije.